twongeye turatomboye bana b'Imana kuba nyagasani aduhamagaye ahanga kuri buri munsi kugira ngo tugirire neza ku mpuhwe ze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda, ije kutugirira neza kuri uyu wa kabiri w'icyumweru cya kabiri cya Adventi, tariki 12 Ukuboza 2023. Isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 40 umurongo wa mbere kugeza kwa 11. Ni muhumurize umuryango wanjye, ni muhumurize, ni ko Imana ivuze, ni mukomeze Yerusalemu, muyemenyeshe ko ubucakara bwayo burangiye, igihano cyayo kikaba gihanaguwe. Uhora yihannye yihanukiriye kubera amakosa yayo. Ijwi rirarangurura riti, nimutegure mu butayu inzira y'Uhoraho, muringanirize Imana yacu umuhanda ahantu hamayaga. Akabande kose gasibanganywe, umusozi wose n'akanunga kose bisizwe, n'imanga ihinduke kibaya. Nuko ikuzo ry'Uhoraho rizigaragaze, ibinyamubiri byose bizaribonere icyarimwe, bimenye ko Uhoraho yavuze. Ijwi riravuga riti, ngaho uvuga. Nanjye ndabaza nti, mvuga iki se? Ibinyamubiri byose ni ibyatsi, imikomere yabyo ikaba nk'ururabyo mu murima. Icyatsi kiruma, ururabyo rukarabirana, iyo umwuka w'Uhoraho ubinyuzeho. Nibyo koko imbaga y'abantu ni icyatsi. Icyatsi kiruma, urabyo rukarabirana, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka. Naho wowe zamuka ku musozi muremure, urangurira ijwi uzaniye Siyoni inkuru nziza, ntutinye wowe ntumwa y'inkuru nziza igenewe Yerusalemu. Rangurira ijwi ubwira imigi ya Yuda uti, dore Imana yanyu. Nibyo koko, dore nyagasani Imana. Araje n'imbaraga nyinshi, afite amaboko aje gutegeka. Dore azanye n'iminyago, aba yatabaye bamubanje imbere. Ameze nk'umushumba uragiye ubushyo, akabwegeranya n'ukuboko kwe. Abana b'intama akabatwara mu gituza cye, intama z'imbyeyi akazemera mu rwuri rutoshye. Zaburi ya 96. Dore nyagasani Imana araje n'imbaraga nyinshi. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, isi yose niririmbire Uhoraho. Nimuririmbire Uhoraho musingize izina rye. Nimwamamaze ikuzo rye mu mahanga, n'ibyiza bye mu miryango yose. Nimuvuge mu mahanga muti, Uhoraho ni umwami. Imiryango yose acira urubanza rutabera. Ijuru niryishime kandi isi nihimbarwe. Inyanja niyorome n'ibirimo byose. Imisozi nisabagire kimwe n'ibisesuyeho byose. Ibiti byose by'ishyamba bivugiriza impundu icyarimwe, mu maso y'Uhoraho kuko aje gutegeka isi. Dore nyagasani Imana araje n'imbaraga nyinshi. Nyagasani Yesu n'abane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 8, umurongo 12 kugeza kwa 14. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa bati, mwe murabibona mute? Niba umuntu afite intama 100, yimwe muri zo izimiye, ntasiga za zindi 99 ku musozi, akajya gushaka iyazimiye, kandi yahiriwe akayibona, ndababwira ukuri, imutera ibyishimo biruta ibyo aterwa na za zindi 99 zitazimiye. Ni nako so mu ijuru adashaka ko hari umwe muri abo bato uzimira. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ni nako so mu ijuru adashaka ko hari umwe muri abo bato uzimira. Amen. Umunsi umwe ngo mwarimu wa gategisimu ngo yaramaze gusomera abanyeshuri ivanjiri y'intama yazimiye, y'umushumba uta 99 akajya gushaka imwe yazimiye, nuko ngo abaza abana uko babyumva, icyo batekereza kuri uwo mushumba ndetse n'icyo batekereza kuri iyo ntama. Nuko ngo abana bishoboke ko bari bageze mu mashuri makuru batangiye kumenya imibare no kubara neza, maze ngo umwana we aramusubiza ati, icyo ntoye mukuru uwo mushumba nuko atize, nta mibare azi. Uko biri kose bizarangira hombye. Uko biri kose umushumba ntazi gukora imibare, kuko yakiza kuba azi gukora imibare, yari gutekereza ko na ziriya 99 ashobora kuzisiga ikirura kikazahukamo, ubundi akaba arazihombye. Ariko kubera ko nta mibare azi, ntago azi gukora imibare, yihutiye kujya gushaka iriya bishoboke ko akunda ibintu cyane, ahubwo nuko adafite ubwenge wo kujya kubishaka.
ikigaragara umushumba ntazi gukora imibare. Abayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe. Nguko uko Yesu ameze, akeshi tubona ari guta igihe kubera ukwihanganira umwe cyangwa undi uba wakosheje, uburi mu mafuti, umunyabyaha, kwego tukagira ngo Yesu ntabwo yize, ngo Yesu nta mibare azi gukora. Ariko attention mubyeyi, Yesu imibare ya Yesu itandukanye n'iy'abantu. Yesu atabara ibintu, ahubwo abara abantu. Ibintu igihumbi ntacyo bivuze imbere y'umuntu. Ikigeranyo cy'intama kiratwerekeza ku mushumba mwiza Yesu Kristo, ubwo tujya kuzirikana ku ngingo igira iti impumuro y'umushumba. Umushumba humurate. Mutagatifu Agostino yavuze ati umushumba ahumura impumuro y'intama ze. Imibare ya Yesu itandukanye n'iy'abantu, kuko abantu twebwe tubara 1/2 kugeza ku 100, ariko Yesu we tuzirikane ko Yesu atabara ibintu, ahubwo abara abantu. Turabizi mu muco w'Abayahudi ndetse no mu yindi mico y'ibindi bihugu byinshi, iyo bavuze umushumba humvikana umuntu usuzuguritse, uriya mwana agira amagambo nk'abashumba. Biba bishatse kuvuga ko atukana, agenza nabi, yitwara nabi, gutukana nk'umushumba. Babantu bakora mu matungo, bagakora mu isaba, bagakora mu gisogororo. Abo ngabo rero impumuro yabo namwe murumva ukuntu bimeze. Ariko dutangazwe n'ukuntu birangira Imana ibafasheho ikigereranyo ati ndi umushumba. Kuba Yesu afata igihano cy'umushumba ni ukugira ngo batwereke uburyo Noheli izaba imeze, ni ukugira ngo batangire batwumvishe uko Noheli izaba imeze. Impumuro ya Noheli ni ibintu bisuzuguritse, n'Imana imanuka igasanga abantu, ikajya kumva impumuro y'abantu, igahumura impumuro y'abantu. Nguwo umushumba n'uhumura nk'intama ze nyine. Dutegereje mesaje kuducungura, akigira umuntu agata ikuzo ry'ubumana, akemera agahomba, agahomba icyubahiro, ariko akaza kuzahura umuntu. Imana yemera gusuzugurika ikajya mu gisogororo kugira ngo yisanishe n'abantu. Imana ihumura ubumuntu. Mu isomo rya mbere turabonamo impumuro y'umushumba, uhumura nk'izo aragiye. Uyu murongo wa 40 ni utangira igice cya kabiri cy'igitabo cy'umuhanuzi Izayi, igice cyo guhozwa, consolation, guhumuriza umuryango wanjye. Nimuhumurize umuryango wanjye, nimuhumurize, mumenyeshe ko ubucakara bwawe burangiye. Amen. Mu gihe umuryango w'Imana wari i Babiloni, bari ku ngoyi, bari mu bucakara, ubucakara bari bajyanwemo kubera icyaha, kugomera Imana, Imana igize agahinda gakomeye kubona umuryango wayo uri ahabi. None igiye gufata umwanya w'umushumba ibazane, yongere bagarure mu gihugu cyabo, ibahumurize. Nawe Imana iragutuma ku muryango wayo, igutume mu rugo rwawe, igutume mu bushinzwe, ati humuriza umuryango wanjye. Wowe kubacakaza, wowe kubashikamira, wowe kubatsikamira, ahubwo ubahumurize, uhumure impumuro yabo uragiye. Twumvise isomo uriya risoza uburyo Imana izavana Abayisiraheli mu bucakara nk'intama, nk'umubyeyi, nk'umushumba mwiza uragiye ubushyo bwe, akabwegeranya n'ukuboko kwe. Abana b'intama akabatwara mu gituza cye, intama z'imbyeyi akazemera mu rwuri rutoshye. Amen. Ni nayo ntero y'umurimbyi wa Zaburi uyu munsi, ati dore nyagasani Imana araje n'imbaraga nyinshi. Amen. Ngiye Imana imeze nk'umushumba udaterana ubushyo bwe. Yesu na mu ivanjiri turamwumva yigeranye n'umushumba, umushumba mwiza ugirira impuhwe intama yazimiye, intama imwe, agasiga 99 akajya gushaka imwe yazimiye, akaba mwana ati umushumba nta mibarazi, ntabwo yakoze imibare. Niko ko abakristo bavandimwe, Yesu Kristo ikigereranyo kiratwerekeza ku mpuhwe z'Imana, kiratwerekeza uburyo Imana itera intambwe 99 izi gusanga, yagira tombora igasanga nawe atangiye gutera agatambwe kamwe, nuko rero rigahura bikaba 100, za ntama 100, ubundi ukamererwa neza, ugashisha wumva, ugashishira muri Kristo ukamererwa neza. Ese ugezeho utera intambwe imwe nyagasani yagusabye wowe? Ikerenyo nanone kituvane ku mibare hano ku isi tujya dukora, tugashaka kunguka ibintu byinshi cyane, ariko turi guhomba abantu, bikarangira turi guhomba n'ubuntu bw'Imana, kuko twitaye ku bintu, ibintu nibyo twahaye agaciro cyane, bikaza kurangira abantu tubibagiwe,
ese uri mushumbanya baki impumuro yawe niyo guhumura ibintu cyangwa niyo guhumura abantu uhumura ute iyo umukozi wawe arwaye yafite ibibazo yari mu bukene yari mu gahinda uhumura ute iyo umubana amerewe nabi uhumura ute iyo uwo mubana nabwo amerewe neza uhumura ute impumuro y'umushumba mubyeyi mubyeyi risomo tujya kureba rikurikiyeho uryiteho isomo ry'ikigeragezo nawe ejo nejo bundi ushobora guhura naryo mu rwuri uragiye ikigeragezo gikomeye cyane gishobora kukuziraho nurangiza kumva ikigeragezo uze kureba niba nawe mu rugo rwawe utarahura nacyo niba utarahura nacyo ube maso turi ku isi ibigeragezo ni byinshi cyane umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umuyobozi w'uruganda yahuye n'ikigeragezo ngo ubu umukozi wamukoraga mu ruganda arakora rwose aramwinjiriza bikomeye cyane ngo igihe kimwe kiza kugera wa mukozi aza kurwara araremba ariko hagataho nyiri uruganda yashaka kugurisha uruganda kugira ngo gure urundi rwisumbuyeho ubwo uru ruganda bari bari kumuha ibihumbi ijana by'amadolari kugira ngo rugurishe noneho azongera gure urundi rwisumbuyeho mu gihe akiri guteganya kujya kurugurisha mu gihe ari guteganya kurugurisha kugira ngo azange kugira ngo azongere aho urundi rwisumbuyeho kamwanya wa mukozi agiye kwisuzumisha basanga rwaye indwara idakira ubwiye indwara ikaba yari kanseri nuko shebuje bimubera ikigeragezo gikomeye cyane yibaza uburyo agiye kumuvuza nuko rero baramubwira bati uyu mukozi wawe rero indwara rwaye asigaje amezi atatu ngo abe yapfa ariko birashoboka ko ubonye ubushobozi wamuvuza bityo bakamuha imiti ishobora gutuma yabaho byibuze undi mwaka umwe agifite ubuzima rero icyo bigusaba nuko azafata umwaka wose izatwara amadolari ibihumbi ijana ubwo rero urahitamo niba witeguye kwapfa nyuma y'ukwezi cyangwa niba azapfa nyuma y'umwaka cyangwa niba yakomeza kubaho wenda akazapfa nyuma y'umwaka nuko amuyobozi w'uruganda reba hirya reba hino amaze gukora imibare neza abonye ko nta yabasigariye nyuma yuko agurishije urwo ruganda akayatanga kuri uwo mukozi ngo bamuvure nanone abonye ko nta handi abandi bana bazasigarira bazasigara barya iki na nyuma yuko nyine abonye ko umukozi ntubundi nagarura imbaraga n'ubundi ntacyo azaba kimumariye muri rwa ruganda birangira wa muyobozi bidakunze ko agurisha rwa ruganda kugira ngo avuze uwo mukozi kuko n'ubundi abona nta kizera gifite cy'ubuzima sinza kwirwa ntinda ko nyuma y'ukwezi wa mukozi yaje kurangira apfuye yaje kurangira ubuzima burangiye ahubwo nshaka gutinda mwababyeyi mwe nuko nyine kigeragezwa kenshi kijya kiza kigakomange wacu muri twese nawe utarwaje umuntu muri twese dufite abarwayi ushaka kuba utarwaye none ariko ejo uzarwara aha niyo mpamvu uzasanga bamwe tujya twibeshya kubera ko bavuze ko uyu muntu atazakira vuba tugasanga duhise twiheba bamwe bati n'ubundi kubera ko agiye gupfa vuba ntago ari ngombwa kumwitaho tumuvuza ntago ari ngombwa kumutangaho amafaranga arabapfuye iki ko n'ubundi agiye gupfa babyeyi ba Kristo bavandimwe ntago tuvuze umuntu kubera ko ejo azapfa ntago tuvuze umuntu kubera ko igihe cyo gupfa cyegereje ahubwo tuvuze umuntu kuko ari inshingano zawe nanjye twita ku muntu tutabe ko ejo nejo bundi azapfa ese muri twebwe tutagiye kure ninde muri twe udafite indwara idakira uzi ko twese turwaye indwara idakira akenshi iyo tubonye urwaye kanseri tukabona uwanduye sida cyangwa urwaye sida abenshi dutangira kumucira urubanza n'izindi ndwara nyinshi nuko tugatangira tukamucira urubanza duti buri yari hafi gupfa tukaza kwibagirwa ko urupfu rudakora imibare iyo rugiye kuza kudutwara nta mibare rwo rukira ntago rureba uyu ni umukire uyu ni umukene uyu ararwaye ntarwaye uyu afite amafaranga uyu ntayafite uyu ni umuhanga uyu ni umunyabwenge ntago urupfu rutoranya waruzi ko wowe wibwira ko ufite urwo ruganda ushobora gutanga uri yabwiye ko arembye ukaba mutanga gupfa urupfu ntiruteguza mubyeyi we na niyo mpamvu abantu benshi tukunze kugwa aho ngaho
ati simvuze uyu nguyu kubera ko ejo agiye gupfa. Wowe se uzi igihe uzapfira? Uzi ko ushobora kumutanga gupfa? Simvuze uyu mukecuru, simvuze uyu musaza, n'ubundi ntacyaba kimaze, n'ubundi ibyo byararangiye, n'ubundi ntacyo azongera kumarira, nta nyungu umwitezeho. Aha, uzamenya ko turi kwibeshya, turi ku isi nyine. Nawe yegeze igitabaho umubyeyi, ni ukwitonda ntihagire utera ibuye. Kuko twese kijya kituza ati nimuvuza amafaranga yose akamugendaho, bizarangira bite ku bandi bazasigara? Abana bazasigara he? Umugabo azasigara he? Umugore azasigara he? Indi miryango yacu nari nsanzwe nitaho izasigara he? Ukaza kwibagirwa ko uwo muntu ubwo buzima yari kongeraho kubaho nazo n'indi shanse nyagasani yari nyine yaramuhaye. Ariko wowe kubera gukunda amafaranga, nge nawe wa muntu uhisemo ko yabanza kugenda mbere y'amafaranga yacu. Babyeyi, muri uwo mutego tugira w'ibintu imbere y'abantu, byakubaho nanjye byambaho, twese byatuba ko turi ku isi, kandi isi terialiste kanusom bishobora kurangira nawe byakubaho nanjye byambaho, ko ibintu ari byo duhaye agaciro kurenza umuntu. Icyo ni cyo Yesu Kristo aturusha. Imbere y'ibintu byinshi Yesu Kristo ahitamo umuntu umwe. Imbere y'amafaranga ryaguye Yesu Kristo ahitamo umuntu umwe urwaye, ubabaye, isuzugurwa, akajya kuyitarura yatannye akayizana mu rwuri. Mubyeyi, onorahora n'ikigeragezo cyambaye amababa nk'iki ngiki kikahuza mu rugo rwawe, ukajya wibaza uti ndabigenza nte noneho? Imbere cye kigeragezo isunge Yesu umushumba mukuru azakubwira uko ubigenza, kuko Yesu afite ibisubizo byinshi. Gusa icyabura nabaza bamugana kugira ngo bamugishe inama. Wayobora ute niba utarebera kuri Yesu? Wavuga kuri umushumba ukabihamya, ukabyemeza, ukajya ubiririmba ati mushumba, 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 utarebera kuri Yesu? Ntacyo wakora utarebera kuri Yesu mushumba mukuru. Mubyeyi, nawe uze kuzirikana za sacrifice nyinshi wagiye ukora, uze kuzirikana ibitambo byinshi wagiye ukora bishoboke kuba watambye abantu imbere y'ibintu, imbere y'icyubahiro, imbere y'amafaranga. Ati uyu nguyu ngomba kumuburizamo aho kugira ngo icyubahiro cyanjye kirindi muke. Nuko ya mpumuro ya ntama yawe ukabura yizimije, ugashaka guhumura ka parufe kameze neza, nyamara intama iri mu gisogororo, indi iri mu rwobo, nirinze kuvuga nk'umwana wata mu rwobo, indi iri ku gasozi, wa wundi watoronjeje ku gasozi, wa wundi wagambaniye. Ngaha nawe uri kwisiga parufe, uri kwimeza neza icyubahiro cyawe, ubwishongoro bwawe n'ubwema bwawe ngo ntushaka kubukoraho, kandi ntama yari gutikimbira mu rwobo. Mukristo, mukristo muvandimwe, ongere wibuke ko Yesu Kristo aza munsi atarabiwe ko ari Imana, agahari kuzo rye kugira ngo aze adusanganire, dusangire nawe, ahumure kimwe natwe. Yarabiwe se ko ari Imana? Nguko imibare ya Yesu irasekeje, iranatangaje. Yesu aho kuguhomba yaguhombya, Yesu aho kuguhomba yahomba. Nguko uko Yesu akoze, nguko impuhwe za Yesu zikoze, nguko ubutabera bw'Imana. Nuko imbere y'ibintu byinshi cyane, miliyoni, inganda, ibicuruzwa byinshi, amamodoka, amazu, ibibanza, Yesu Kristo ashobora kwemera guhomba ibyo byose, ariko we akakurokora kubera impuhwe ze, kuko niwe utugize twese. Uyu mushumba mwiza aze kugufasha kugutekereza kubushinzwe abo mu rugo rwawe. Uganira ryari n'abakozi bawe? Uganira ryari n'abushinzwe abana bawe? Ni ryakangaho ugira ikiganiro n'abushinzwe kugira ngo umenye ubuzima barimo, umenye uko babayeho, umenye ibibazo bafite, umenye ubukene bafite, umenye inzara bafite, umenye ibyago barimo, ukabatora iyo bari baratawe kubera impuhwe za Yesu umushumba mwiza. Impumuro y'umushumba ingana impumuro y'intama, bishatse kutwereka kwigora, kwivuna, gutareba ibintu ahubwo kureba ako gaciro k'uwo muntu umwe, kabone n'ubwo yaba arwaye, kabone n'ubwo yaba arembye, kuko twese burya turarembye ahubwo icyo turushanwa ni ukubigaragaza. Naho ubundi twarashize turwaye indwara benshi zitazakira, ariko se kuba ndwaye, kuba urwaye indwara itazakira bishatse kuvuga guhita bakujugunya. Bibaye ibyo ngibyo twese baba baratumaze batujugunya, kuko abenshi cyangwa twese dufite indwara zidakira. Ese koko bihita birangiramo, bihwaniremo, bahita banjugunya? Oya mubyeyi, ntabwo ari ukweza akora. Biradusaba ubushishozi tutibagiwe n'ibigenzo duhura nabyo, kurebera kuri Yesu
naho wowe nurebera ku bantu uzakurikira mu buryo bw'amafaranga ubwishyu bwayo bitume utekereza nabi ko nubundi uyu muntu ntabwo azabaho nubundi ni ntanga amafaranga yanjye akarenga gapfa yego se nyine tuyose ko tuzapfa mugeye nubundi se wagize ngo batuvuza bayobe ko tuzapfa nubundi se wagize ngo turarya tukaryama tukanezerwa tuyobe ko tuzapfa turabizi nta udafite kopi y'urupfu ariko kuba urupfu ruri imbere yacu ntabwo bivuze ngo twiyahure cyangwa ntabwo bivuze ngo ntibatuvuze iyo twarwaye ahubwo ni ukwivuza kuko Yesu Kristo yaje kugira ngo atuzahure atawe n'ubundi ko tuzapfa amaherezo tuzapfa kuko ubuzima buhita budutegurira ubundi buzima tuzabamo iteka hamwe n'umushumba mwiza Yesu Kristo mwese Imana ibahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Padiri Masumbuko Ladislasi wa diyosezi ya Cyangugu.